umunezero ko tuzi ko igihe cyegereje ubwo tuzakwibonera imbonankubone wowe twakunze n'umutima wacu wose. Benshi mwami, hari benshi bamaze gukizwa vuba, hafi ya 50 ejo barabatijwe. Turagusaba rero ko buri mbuto yatoranijwe ihabwa kubona umucyo maze ikinjira mu mukumbi wawe. Mwami, utuhindure impumyi ku by'isi, ariko uduhumure tubone ibyo ukora muri iki gihe cyacu, kandi buri umwe muri twe yigirire imyimenyerezo nawe nk'uko byabaye ku musozi wo guhindurirwaho. Twese tubone umwe gusa, ari we Yesu Kristo. Turagushimira ku bw'ubuntu bwawe n'ukuntu uhamiriza ubutumwa bwiza hagati yacu. Uyu munsi nshaka ko twaganira ku ijambo ry'Imana ryo muri Luka 4 umurongo wa 21. Aha ni Yesu wavugaga avuga ati, iki cyanditswe mwumvise uyu munsi kimaze gisohoreye imbere y'amaso yanyu. Hano no turi buvane ijambo turi buganireho, turebe ukuntu ijambo ry'Imana ari rizima. Nibyo twese dushobora kuvuga ku ibyanditswe uko byubatse, ariko ikibiha ubugingo, igihe ibyanditswe ubugingo kugira ngo bikore uko biri ku modoka nangwa imashini yose. Imbaraga nizo zituma amapine azenguruka, imodoka ikaba yagenda. Yesu yagarutse i Nazareti aho yakuriye. Tubona mu byanditswe ko yavugaga avugira i Kaperinawumu. Bambwira bati, wakoreye byinshi Kaperinawumu. Umurongo wa 23 ati, ngaho kora n'ibindi byinshi hano. Ariko babwira ati, nta muhanuzi n'umwe wakirwa neza iwabo. Aho niho yakuriye. Murabona, Yesu yabyawe na se wo mu ijuru, ariko abantu bibwiraga yuko Mariya mu by'ukuri yasamye atewe inda na Yosefu batari bagashakana. Ariko twe tuzi yuko atari ko byari bimeze. Tuzi neza Yesu uwo ari we. Ariko ibitekerezo mfite kuri ibi byanditswe dusomye biranyibutsa ibyabaye Phoenix muri Arizona, ubwo imbere y'ishyirahamwe mpuzamahanga ry'abacuruzi ba Kristo nagomba kubaganiriza. Umunsi umwe haje umugaturika w'umusenyeri bari batumiye materaniro. We yari umugaturika, yari imyizerere ye, yitwa John Lee. Mu by'ukuri yari Archbishop wa Amerika yose. Maze nasomye ku gapapuro kanditsweho ibyubahiro bye. Yari aho ngaho aje kugenderera abo bacuruzi abacuruzi ba Kristo. Ati, nabonye hakeye haho hari ku 6 mu gitondo cyose nimugoroba, naramubonaga mbona igihe ndimo mvuga nkabona andeba yitonze, nkibwira nti wenda rwose ntabwo yemeranya n'ibyo mvuga nigisha byose. Ariko ntabwo nari nzi mu by'ukuri aho yari ahagaze, uruhande yari arimo. Niho mvuga bwa nyuma nashatse kuba ku ngingo yo ku mibabaro yo kuramukwa, uko byanditswe mu ijambo ry'Imana, ukuntu umugore agira uburibwe bwo kuramukwa. Nibwira ndi bugombe kuvuga kuri iyo ngingo, kuko isi yose ubu ngubu isa nk'iri mu buribwe bwo kuramukwa, kuko ibya kera bigomba gukurwaho kugira ngo igishya gishobore kugaragara hanze.
nk'uko uburibwe bwo kuramukwa bwakubise isi mu gihe cy'intambara z'isi. Isi yari mu buribwe bwo kuramukwa, isi yari igiye rwose gusengwa mu ntambara ya mbere no mu ya kabiri byari kimwe. Uburibwe bwarushijeho kwiyongera ndetse abantu bacuze ibisasu bya kirimbuzi. ubundi naramuka habaye n'intambara y'isi, isi nta kabuza izarimbuka maze isi nshya ibone kugaragara nk'uko Bibiliya ibivuga. Murabona buri muhanuzi ufite ubutumwa wazanaga ubutumwa igihe cyose wowe bw'Isirayeli bwabaga nk'ubugiye mu buribwe bwo kuramukwa, kubera ko abanyeteolojiya babaga bateguye byose bishingiye ku byumviro byabo. Ariko iyo buri gisekuruza cyakiraga umuhanuzi wacyo afite ukundi k'Uwiteka avuze, habaga hari ikintu kidasanzwe gitangiye. Mu gihe cya Yesu yaravutse, maze bundi bushya itorero ryinjira mu buribwe bwo kuramukwa kugira ngo abana b'Imana bavuke maze bagaragazwe. Amen. Amadini yose agomba kurekura abagize umubiri wa Yesu Kristo ndetse n'umugeni bagasohoka, kandi ubutumwa bw'Imana buzatuma igihe cyose hahora haza uburibwe bwo kuramukwa kugira ngo umugeni asohoke mu itorero, ahamagarirwe gusohoka. Ndashimira uwo mugabo mu by'ukuri, nubwo atemeranyaga n'ibyo nishaka byose, ariko icyo gihe umugore wanjye yari aherutse kuma mu kwezi kwa 12 Bibiliya nshya, kuko iyanjye yari imaze imyaka 15. ubwo nashaka kuyisoma, hari impapuro zavagamo zikagwa. Ubwo rero nafate muri amateraniro nari nazanye Bibiliya nshya umugore wanjye yari yampaye, none nshaka gusoma mu butumwa bwa Yohana, nshakamo uwo murongo mu gice cya 16, ariko sinakibona mbura uwo murongo. Ndiho ndibaza, ariko se ibi ngibi simbyumva. Ndi muri Yohana 17 simbona wa 16. Hari mwenda Louise Jack Moore, mwenda wa Louisiana Jack Moore, yari aho ngaho ndamubaza ni ese iyo cyanditswe ikiri muri Yohana 16. Hanyuma uwo musenyeri wa Gatolika arahaguruka, yari yicaye yambaye amakanzu n'abandi benshi benshi ku ruhimbi. Hanyuma arahaguruka Bibiliya ye aravuga ati, mwana wanjye wihungabana, hari ikintu gihebuje urimo ukora. Arambwira ati, soma ibyanditswe gusoma muri Bibiliya yanjye. Nuko none nsoma uwo murongo muri Bibiliya ye, ntangira kubwiriza. Ndangize ikibwirizwa yarambwiye ati, nta kabuza itorero rizagombe rive mu rujijo ririmo, n'ibitaba byo nitwe tuzagomba gusohoka mu itorero. Uwo mugoroba rero ubwo narimo ntaha, umugore wanjye arambwira ati, oh Billy, rwose sindigera rwose merwa nabi nkora abaye uyu munsi. Ubwo nabonye uri imbere y'abantu bose ushaka umurongo wawe ubuze, ndabona ntoya jewe ati se ntabwo mvaga byaguhungabanije. Ntoya ntabwo byamuhungabanije, kuko iyamaye iyo Bibiliya yiyumvise nkaho ari we wabiteye, ari byaturutseho, kuko yari Bibiliya nshya. Igice cya 16 cyo muri Yohana byari bifatanye, impapuro zifatanye ku buryo ntashobora kubitandukanya. Niyo mpamvu najyaga mu gice cya 17 mu mwanya wo gusoma icya 16. Ariko impamvu byabaye hari impamvu yabyo, nuko munyumva ijwi ryanjye hano, numvise ijwi ry'umwami umwambwira ngo yajye Nazareti yinjira mu isinagogi nk'uko yari abimenyereye, maze umutambyi amuha umuzingo w'igitabo, maze asoma umuzingo mu muhanuzi Yesaya.
amaze gusoma amusubiza umutambyi umuzingo, aricara w'igitabo aricara, maze abari muri sinagogi bose bamanga amaso bumva amagambo y'ubuntu yasohoka mu kanwa ke, maze arababwira ati uyu munsi iki cyanditswe mwumvise gisohoreye mu maso yanyu. Mbega ukuntu ijambo ry'Imana ari iry'ukuri. Murebye neza mukareba muri Yesaya 6:1 bere ku murongo wa 1 kwa 2 niho hari umurongo w'umwami yasomye, ariko ahagarara hagati y'umurongo wa 2 ahanditswe ngo umwuka w'iteka uri kuri jye kuko yasize kugira ngo ntangaze umwaka w'ubuntu w'Uwiteka. Igice cya 2 cy'umurongo ntabwo cyari kijyanye no kuza kwe kwa mbere, ahubwo cyari ukuza kwe kwa 2. Rwose ibyanditswe biratunganye rwose. Yesu Kristo ahagarara aho ngaho hagati y'umurongo ku gice cyari kijyanye cyasohoraga mu kuza kwe kwa mbere, kuko naza ubwa 2 nibwo urubanza ruzaza ku isi. Mukwiye rwose kwitonda mu Masiya ibwo yari ku ruhimbi kugira ngo yihwanye n'ijambo ryamurebaga mu gihe cye. Uwo yari Masiya wari imbere y'itorero n'imbere y'amoko. Yari yazanywe gutangaza umwaka w'ubuntu w'Uwiteka. Twese nk'abasoma Bibiliya tuzi neza ko umwaka w'ubuntu wari umwaka wa yubile mu Isirayeli ya kera, aho imbata zose n'imfungwa zose bahabwaga umudendezo bagasubira muri gakondo yabo, ubwo bamaze igihe kirekire mu buretwa n'ububata, hatitawe umwaka wa yubile iyo wazaga impanda zikavuga buri muntu ashobora kuba umunyamudendezo. Ariko iyo umuntu yashaka gukomeza kuba imbata, icyo gihe bamujyanaga ku rusengero, maze iruhande rw'umuryango ugutwi kwe kwaratoborwaga. Icyo gihe akazaguma ari imbata, agahita shebuja ubuzima bwe bwose. Mbega urugero rwiza cyane ruhebuje ku bijyanye n'ikibwirizwa cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ubutumwa buhebuje bwa Yesu Kristo iyo bwirijwe ntabwo hitabwa ku ibara, ku bwoko bwawe, aho ukomoka, nangwa se nubwo waba uri kure cyane mu byaha, ariko mu gihe wumvise impanda y'ubutumwa bwiza uba uhawe umudendezo. Ariko iyo ubuteye umugongo, ugatera umugongo ubutumwa bwiza impanda y'ubutumwa bwiza n'ubutega amatwi, icyo gihe amatwi yawe arapfumurwa. Biba bishaka kuvuga yuko uba warenze uwa murongo, uba w'ubuntu. Igisigaye kuri wowe ni ukuzakirwaho iteka, nta kindi. Uzaba imbata y'amadini urimo ubuzima bwawe bwose, iyo uramutse utakiriye ubutumwa bw'agaciro bw'Imana. Nuko rero turabona ko uwo Masiya ubwo azaza, urubanza ruzakubita isi. Ese byashoboka bite ko aba bantu batashoboye kumenya uwo yari we? Ese kuki babiteye umugongo ntibamumenye, nubwo beretswe rwose mu byanditswe ko ari we? Byashobotse bite ko bashoboye kumutera umugongo kandi yarivugiye ubwe? Uyu munsi ibyanditswe mwumvise bisoreye mu maso yanyu. Imana ubwe yarabivuze, kandi Imana ubwayo niyo isobanura ijambo ryayo irisohoza. Ati uyu munsi ibyanditswe, uyu munsi icyanditswe gisoreye mu maso yanyu. Haragaze Masiya imbere y'ubwoko bwe, arimo asoma ibyanditswe bimureba. Ati uyu munsi iki cyanditswe maze kumva gisohoreye imbere y'amaso yanyu, ariko ntibashoboye kubimenya no kubyumva. Mbega agahinda!
kenshi niko bikunze kuba. Nibyo turizera, ntabwo twizeye. Abantu bakunda kwizera insobanuro z'abantu kurusha ijambo ry'Imana mu mwimerere waryo. niyo mpamvu izo abagirwa kwizera muri icyo gihe bahisemo insobanuro z'abatambyi bazirutisha ijambo ry'Imana, kuko Yesu Kristo ntabwo yari avuye muri amadini yo muri icyo gihe. Bose bamuteye umugongo bamujugunya hanze. Niyo mpamvu batashoboraga kwihuza nawe, kwiyunga nawe, kuko yaranyuranye nabo. We rwose yari ameze uko buri muntu yagomba kuba yamumenya, kuko ibyanditswe byasohoye muri we rwose neza neza nk'uko byanditswe. Buri mukristo agomba kumenyerwa muri ibyo, mu gihe ubuzima bwe buhuje rwose n'ibyanditswe by'Imana, nibwo amenyekana nk'umukristo. Yaravuze ati uyu munsi iyi cyanditswe maze kumva gisohoreye imbere y'amaso yanyu. Mbe ukuntu byumvikanaga neza, ariko ntibyabuje kutabyumva. Kuki? Kuko bakomeje kwihambira ku nsobanuro z'abatambyi babo bumvaga buri munsi. Kandi ndababwira yuko amateka yisubiramo, kandi byanditswe igihe cyose bigira insobanuro ebyiri, ndetse nk'uko birivuga ngo nzahamagara umwana wanjye mukure muri Egiputa. Tuzi ko icyo cyanditswe kivuga Yakobo kikavuga na Yesu, kuko Yesu yari umwana w'Imana, kandi Yakobo nawe yiswe Isirayeli, nawe yiswe umwana w'Imana. Mwabyisomera, bifite insobanuro ebyiri. Ni igisubizo kuri Yakobo, ni n'igisubizo ku bijyanye na Yesu. Uko niko nanone uyu munsi bimeze. Impamvu turi mu rujijo nkuru, ndetse abantu bakaba batabona ukuri Imana yahishuye mu gihe cyacu, ni uko hari insobanuro nyinshi z'abantu zikwirakwizwa hose. Ntabwo Imana ikeneye umuntu n'umwe usobanura ijambo ryayo. Imana yisobanura ijambo ryayo ubwayo iyo irimo irisohoza, kuko Imana yavuze iti mbere na mbere ati umucyo uba, umucyo wabayeho. Ntabwo hakenewe insobanuro. Imana yavuze iti umwari azasama, kandi umwari yarasamye, umwari azabyara, yarasamye hanyuma arabyara. Ntabwo yari insobanuro. Imana ihamiriza ijambo ry'Imana, niko irisobanura. Imana irisohoza ijambo ryayo, irisohoza uko yarivuze. Uko niko Imana isobanura ijambo ryayo. Icyo gihe rwose biba bigaragarira twese, kuko yavuze ati umucyo ubeho, umucyo ukaba. nta muntu wari ukeneye kugerekaho insobanuro, kuko niba mufite abantu basobanura ibyanditswe, icyo gihe muzahumishwa n'insobanuro zabo nimuramuka muzizeye, nimuzemera. Murambitekerezaho ukuntu byabaye, ko ukuntu ababwirizabutumwa babo bakagombye kuba baramenye igihe bari barimo, ko bari bazi ibyanditswe, ndetse bagahangara kwigisha ubwoko. Ariko bateye umugongo Masiya, ntibamwitaho, bamwita yuko ari umwana w'ikibyarwa. Ese nta muntu wakwizera ibyo avuga. Nyuma y'imyaka myinshi, uyu munsi none baravuga ko bizera, ariko twe turizera, kandi twiteguye gupfira ukuri, kuko yabyawe n'umwari w'isugi. Ndababwira yuko igihe kirageze ko tuzagomba gupfa, bibaye ngombwa, kubera ibyo tubwiriza n'ibyo twizera. Ndababwira ngo igihe ikimenyetso cy'inyamaswa kizaza, icyo gihe uguhata kuzashyirwa ku batari muri rwa rwunge rw'isi rw'amadini. Muzagomba kwemera gupfa. Ubu rero mugombe mwizere. Abatambyi b'icyo gihe bagagurutse uyu munsi, bakababwira bati iyo bari mu gihe iyo mba nabaye mu gihe cya kera nari kwizera. Oya, none se uyu munsi bwo uhagaze ute? Ugomba kwizera uyu munsi ko ntahinduka, ameze uyu munsi nk'uko yari ari mu gihe cye. N'uyu munsi ukwiye kwizera icyo Imana ikora, ko umwami ari hagati yacu. Ariko amadini ari mu nshuro z'abantu gusa, mu gihe umwami wari hano mu buryo bw'umwuka, mu gihe cye yari yambaye umubiri.
yari mu kugira ngo imana ishyire kuri we ibyaha byacu byose. Ubu ntashobora gupfa, ari mu mwuka, niwe mwuka wera, kandi turizera ko hari ibintu byamurwanyaga, ariko nta myizere n'imwe yagiyemo yiyunze nayo, ntabwo yabaye umuyoboke w'idini na rimwe, ntangwa umutwe watambye n'umwe, ntaho bigeze bahurira. Yagerageje, nyamara bagerageje gusenya ibyo bakaga. Yari umuntu woroheje kandi rwose umugwaneza, ariko ntibamwumvise nabi. Tugomba kumva icyo bashaka gusobanura imbabazi no kugwaneza. Si ubugwaneza bwa muntu. Guca bugufi bishaka kuvuga ni ukumenya ubushake bw'Imana no kubusohoza, nk'uko byari i Betesda ku nyanja. Hari abarwayi benshi n'ibimuga byinshi, kandi yari afite imbabazi nyinshi ndetse woroheje, ariko yasanze umwe gusa, umuntu umwe gusa wari urwaye, kuko uwo muntu umwe niwe yatabaye. Uwo mugabo yicaye aho ngaho, aramubwira ati urakize, ati ese ushaka gukira? Ati ese nta muntu mfite wamfasha ngo ansunikire mu mazi? Yesu aramubwira ati haguruka, fata uburiri bwawe witahire. Nibyo Yesu bari kumubaza bati kuki se utabaye uwo gusa ugataba abandi? Ese uyu munsi ari Jeffersonville yakora kimwe? N'ubundi abantu babinegura. Yaje azanywe n'ikintu kimwe, kwari ugusohoza ubushake bw'Imana gusa, ko biri muri Yohana 5:19 ko umwana ntacyo akora kereka icyo abonye se akoze, nawe nicyo akora. Bagomba kumenya yuko aricyo gihamya cy'ubuhanuzi bwa Mose wavuze ati hazaza umuhanuzi umeze nkanjye uzaberwa n'Uwiteka Imana yanyu. Yari umuhanuzi, yari yeretswe uwo mugabo urukuntu yari ameze, yari yamweretswe, akomeza kumushaka kugeza igihe yamubonye kugira ngo atabarwe n'Imana. Murabona izo mbabazi, uguca bugufi ni ugukora icyo Imana ishaka gusa. Ntabwo yigeze yivanga n'integuro z'abantu n'amadini, ntawe ugeze aho nabo. Yashyize ku ruhande, aritandukanya, yirukanwa n'abantu. Yize kwinjira muri sinagoge mu gihe cye, mu rusengero, kandi urusengero rw'Imana rwaravuyanzwe ari umwanda kuko meze uyu munsi. Yasunitse, yagujije imeza zabo, yirukana abavunjaga amafaranga, abareba n'uburakari, arabwira ati handitswe yuko inzu yanjye izaba inzu yo kuramya Imana no gusenga, none dore mwayihinduye isenga ry'abambuzi. Kuko bari baravuyanze amategeko n'amabwiriza y'Imana, bari mu byo bigishirije, bari barahumijwe, ntibabonaga icyo Imana yakoraga, nta nubwo babonaga imbaraga z'Imana ukuntu zagaragara hagati yabo, nta kuntu bari kuzimenya. Ariko hari umugore wakozeza ku mwenda we arakira, hari n'abandi benshi bakize. Murabona, igihe cyose ni ngombwa kumenya icyo dutegereje, ndetse n'icyo dutegereje n'icyo duhanze amaso icyo ari cyo. Igihe uje mu materaniro, abatambyi bari babwiye ubwoko bati sabato izakurikira muzaze, maze naramuka aje nimuzumve ibyo azababwira, kuko ntabwo ari mu idini ryacu, ntabwo afite ikarita y'umuyoboke, nta n'urwandiko rw'idini runaka ryaba ryaramutumye. Nangwa itorero ni umuntu gusa wavutse mu muryango w'ababaji, kandi ndetse n'ibyarwa bagerageje kubyanduza uko bishoboka. Bati Masiya we naza azaza avuye mu ijuru maze ajye kwimurika kwa Kayifa. Oya, yaje nk'uko ijambo ryavuze ko azaza, ariko abagirwa batambyi n'abigisha bigishaga inyigisho zabo
aho kwigisha ijambo ry'umwimerere, ariko yaje ku ijambo ry'umwimerere ryabo ko azaza. Ntibamumenye kubera ko batagwizaga ijambo ry'umwimerere ry'Imana, ariko baje yabwiye ati iri jambo mwumvise risohoye imbere y'amaso yanyu, ariko nabyo ntihahandi ntibamumenye. Murabona Nowa nawe mu gihe cye ubwo yageraga mu nkuge yari kuvuga ati icyanditswe kirasohoye. Mose nawe yari kuvuga gutyo mu gihe cye ati uyu munsi iki cyanditswe gisohoye imbere y'amaso yanyu, ariko byabaga ari impitagihe ku bantu kuko Nowa yabwije igihe kirekire, kandi igihe cyose byabaga ari uku niko Uwiteka avuze, dore imvura igiye kugwa. Ariko bategereje igihe kirekire aho gufata icyemezo. Nowe yarushaho kuvuga ati uyu munsi turi bwinjire mu nkuge, uyu munsi cyanditswe gisohoreye imbere yanyu. Mose nawe ubwo iyo nkingi y'umuriro yari imanutse ku musozi wa Sinayi, yashobora kuba yakavuga ati uyu munsi iki cyanditswe gisohoreye imbere y'amaso yanyu. Nibyo, Mose yari umuhanuzi, kandi nk'umuhanuzi w'Imana yagombaga kugira imyimenyerezo n'Imana imbona nkubone. Yahuye n'Imana imbona nkubone. Murabona nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kubwiriza kereka yahamagawe n'Imana rwose imbona nkubone. Icyo gihe niba ahamagawe gutyo ashobora kugenda akoherezwa kugira ngo abwirize ijambo ry'Imana. Buri mwana w'Imana wese agomba kwihurira n'Imana ubwe. Hafi aha nariho mvugana n'umugaturika umusore ambwira ati nagiye hariya nagiye gukora ibintu binyuranye, ariko yaje ku ruhimbi maze yegurira umwami ubugingo bwe. Ndamubwira nti ntacyo bimaze inshuro warasenze wenda n'abantu wahawe n'umugisha n'abantu, ugomba kubyarwa n'umwuka w'Imana. Ukavuga ubwa kabiri, ntuzagerageze ubwawe gukorera Imana, nta kuntu wamuyikorera ngo uyishimishe. Umuzari benshi bayikorera gutyo, bavuga ibyo kuvuga ubwa kabiri, bakazamura ibiganza bakabizunguza n'ibindi byinshi abantu. Niba ari uko rero mu byakozwe n'intumwa mu gice cya kabiri 3:8 Petero bari kwandika ngo umunsi wa Pentekote umwuka wera wazaga, umuhanuzi umutambyi arahaguruka aravuga ati mwakizwa ariko mugiye kwiyunga kwito. Ariko Petero avuga ati oya, mugomba kwihana mugahindukira mukemera mukabatizwa mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo muhabwe umwuka wera. Abantu barakara bati ibyo rwose nibyo mu gihe cya kera. Oya, Yesu Kristo ni wa uri ntahinduka, na buri jambo ni kwa kundi, na inyigisho iracyari kwa kundi. Niba Imana yatanze umwuka wera na n'ubu ni kwa kundi iwutanga nkuko tubisanga muri Bibiliya. Amen. Kandi urugero nk'inyandiko wenda se y'umuti yanditswe n'umuganga, ukajya muri farumasi, uko muganga yanditse niko abacuruza imiti bagomba gutanga imiti. Nkuko mu Pentekote Petero yavuze ko tugomba kwihana tukemera twabatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo rero nibwo muzahabwa Imana y'umwuka wera, kuko iryo sezerano ari iryanyu n'abari kure bose Uwiteka w'amacu azabahamagara uko bazaba bangana bose. Iyo rwose ni ordonnance ihoraho iteka ryose. Murabona, turabona ko Mose yabwiraga ubwoko bw'Imana ati umwami Uwiteka yahuye nawe mu nkingi y'umuriro, aravuga ati nijye uriho ndiho kandi nzabana nawe. Maze afata inkoni mu kiganza aragenda. Ariko abatambyi baravuga ati ibi ni by'ubusazi, ntabwo byamera gutyo, ntabwo bari kwizera ubutumwa bw'Imana. Ariko Mose avuga ibyo yari yabonye. Imana yahatirwaga guhamiriza ubuhamya bwa Mose no guhamiriza ubukozi bwe ari ukuri ko buvuye ku Mana,
ko ari ukuri kandi n'uyu munsi niko bimeze niba Yesu mu gihe cyavuga ati icyo cyanditswe mwumvise uyu munsi kirimo kirasohora imbere y'amaso yanyu Imana yahatirwaga guhamiriza ijambo ryayo n'uyu munsi tugeze hano tuvuga tuti Yesu Kristo ntahinduka ari kwa kundi ejo none n'iteka ryose Imana rero ihatiwe guhamiriza Abayeburayo 13:8 tugomba kwizera ijambo ry'Imana ko ari ukuri murabona mbese byabaye gute ubwo Mose yasohoraga ubwoko bw'Israeli muri Egiputa bakambuka inyanja itukura bakagera mu butayu Imana yaje ku musozi wa Sinayi iramanuka maze ijwi rirumvikana maze amategeko aratangwa Mose ariko mbere yo kubw'Imana kavuga ati uyu munsi cyanditswe gisore imbere yanyu kuko nari narababwiye ko Imana ubwayo izahamiriza ijambo ryayo iyo nahuriye nayo mu gihuru kigurumana muri iyo nkingi y'umuriro aho hari ubwoko Imana imanuka nanone muri ya nkingi y'umuriro imwe uwo munsi ubuhanuzi bwayo busohora kandi buhamirizwa murabona Mana uduhe abagabo benshi badafite uburyarya mu mitima yabo kandi babwiriza ukuri kwanditswe mu byanditswe kugira ngo Imana ibuhamirize kuko Imana idahinduka kuko Imana itabikora nanone uyu munsi nituguma n'ibyanditswe byera nk'uko Yosuwa nawe yari kuvuga mu gihe cye ubwo yagiye Kadesi Barneya bari mu gihugu Imana yavuze ko ari igihugu gitemba amata n'ubuki Yosuwa na Kalebu nibo bombi nibo babatasi bombi bizeraga Imana maze bagiyeyo bagarura imizabibu iseri z'ibizabibu zagikorwa n'abagabo babiri yaje kuvuga ati uyu munsi cyanditswe kirasohoye ko umwami yavuze yuko ari igihugu gihebuje ati dore bihamya by'ubwiza n'icyubahiro cy'icyo gihugu kuko Imana bivuze baje kuvuga ati rwose icyo nicyo Yane na Yambre wenda baravuga ati icyo gihugu ntabwo kiriho nyamara Yosuwa we yazanye gihamya maze kumara iminsi 7 hamwe na Yosuwa bazengurutse umurwa wa Yeriko maze babonye Imana ihamiriza icyo yavuze Yosuwa yari kuvuga ati uyu munsi icyanditswe gisohoreye imbere yanyu kubera ko umugabo w'ingabo yari imbere yacu kandi Imana yahamirije ijambo rye kuko inkuta za Yeriko zahirimye uyu munsi icyanditswe cyasohoye mbega ko ari byiza uko niko abagabo b'Imana bizeraga ibyo babaga babwiwe n'Imana niba kenshi barabonye ibikomeye hamwe n'Imana mu byibazeho niba yagomba kunyura kwambukanya Yorodani hari mu kwezi kwa 4 icyo gihe ubwo bagomba kwambuka yari yuzuye rwose kenshi tuba mu materaniro hari abarwayi hano ukavuga uti ese kuki byakoze gusa ku mwana w'Imana umwe gusa hari igihe Imana yemera ko kuki umwana w'Imana yarwaye kuriya Imana hari igihe yemera ko tujya mu mwijima ariko Imana ikira buri muntu inzira kugira ngo azagere igihe avuga ati uyu munsi Imana yahamirije ijambo rye mu bugingo bwanjye murabona ukuntu b'abagabo 3 bajugunywe mu tanura y'umuriro mu gihe cya Daniyeli baje gusa kumvira Imana no kuyikorera atari uwundi baravuze bati Imana ishobora kudukiza uyu muriro kandi ko byabaye ibyanditswe byarasohoye bavuze iki kimwe na Daniyeli mu rwobo rw'intare yari kuvuga kimwe yuko ibyanditswe byari byasohoye kandi Yohana nawe yashaka kuvuga kimwe yuko Yesaya 40 yasohoye ubwo yari mu butayu ameze nk'ijwi rirangurura mu butayu
ubwo yaranguraga ijwi rye. Uko niko hari benshi bambwiye bati ntabwo wagenda, ariko ubw'Umwuka Wera yari yamanutse nagombaga kugenda. Nk'uko twabibonye ni bangahe bamaze guhabwa umugisha. Hari umubwiriza w'Ubugatolika wambajije amakanya ako kanya Umwuka Wera, ako kanya umugore yuzuye Umwuka Wera avuga mu ndimi arasobanura, maze asobanura ibyo nanavuganye n'uwo Mugatolika neza neza. Mbega ukuntu twakagombye guhimbariza Imana no kwishimira ibyo idukorera. Koko uyu munsi ibyanditswe birimo bisohora imbere yacu, kuko umucyo wa nimugoroba urimo uramurika, nyamara hari benshi batawubona. Yohana yaravuze ati nijejwe ry'urangurura mu butayu, mutegure inzira z'Uwiteka. Abantu bavuga bati ese niwe Masiya? Aravuga ati oya, sindi we. Yewe ntabwo nkwiriye no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Yarazi neza adashidikanya ko mu gihe cye azibonera Masiya, kandi ko ari uzamumurika. Hanyuma ari kuri Yorodani abona umucyo umanuka, nawe yashoboye kuvuga ati uyu munsi icyanditswe gisoreye imbere y'amaso yanyu. Ku munsi wa Pentekote, ubwo Petero yari yavuze imirongo y'umuhanuzi Yoweli, Bibiliya ivuga ko yuko bagaragaweho indimi z'umuriro, bavuga indimi nyinshi. Uko Umwuka Wera yabaye kuzivuga, abantu bati abagabo basinze vino. Petero aravuga ati bene data abagabo b'i Yerusalemu na Yudaya, mumenye neza yuko abagabo batasinze, ahubwo ni byavuzwe mbere n'umuhanuzi Yoweli yuko Imana izasuka umwuka we ku bambaye umubiri bose. Uyu munsi rero ibyanditswe byasohoye. Luther yaje mu gihe gikwiriye, Wesley yaje mu gihe gikwiriye, ububyutse bwa Pentecote bwaje mu gihe gikwiriye. Ndababaza, murebe neza igihe natwe turimo, kandi mumenye nanone ko amasezerano yatangiwe iki gihe. Ese ntitwavuga natwe yuko muri uyu munsi ibyanditswe birimo gusohora imbere yacu? Ese ni iki cyanditswe? Ese Imana ivuga iki mu gihe cyacu? Turi mu kihe gihe uyu munsi? Ubwo isaha y'isi iri hafi saa 6 z'ijoro, kandi itorero riracyari mu buryo rwose buteye agahinda. Mbega igihe kibi turimo. Ese ni ikihe cyanditswe Imana ageneye igihe cyacu? Ese ntabwo mukibona amatorero y'uyu munsi ukuntu ari muri politike y'isi no mu isi no mu by'isi? Ariko njye ntacyo bintwara, ntabwo ari inshingano yanjye yo kuvuga ibyo ngibyo. Jyewe mfite natoranije rimwe, kandi natoranije Yesu Kristo. Satani yarandwanije, ariko Imana yarandengeye, kandi nishimira ko ndi ku ruhande rw'Umwami. Nizera igihe cyose ko Yesu Kristo ari wa wundi ejo none n'iteka ryose, nitaye ku byo isi ivuga. Jye uko niko mbyizera. Byose biro birajya ku gasongero, ku ndunduro. Murabona urubyiruko rurashobora rwose kuba ruraboze kurushaho, ndetse n'ubwicanyi buriyongera kurushaho. Ariko iyo dutegereje basokuruza, Amerika ryari hanga rikomeye, ariko uyu munsi byose biraboze, byose biraboze. Anigiye abantu batanga amafaranga menshi kugira ngo bagure ubucuti. Mana dutabare, politiki yose iraboze. Kuko byazwe muri Matayo 24, amahanga azahangana n'ayandi, hazaba intambara n'impuha z'intambara. Nanone turabona ukuntu iby'ubwenge bwateye imbere cyane, basogokuruza
bahingishaga amasuka, uyu munsi hari ibyogajuru bohereza mu kirere, tout a grandi. byose byarakuze byateye imbere cyane, La connaissance va s'accroître. kuko Yesu yavuze ko ubwenge buziyongera. turabona igihe kigeze, turabona ukuntu isi imeze, turabona ukuntu ubumenyi n'iterambere Mais dans quel état byihuta. ariko se itorero rye rimeze rite? voyons que tout atteint niba son tubona point ko culminant. byose bigeze ku Dans quel gasongero, état ese itorero ryo rimeze rite? Aujourd'hui, ils enseignent uyu même munsi barigisha mu matorero no mu mashuri ils parlent sur les relations sexuelles. ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Dans quel état se trouvent les ese prédicateurs? koko ababwirizabutumwa uyu munsi bameze bate? hafi aha J'ai lu à Los Angeles, en nasomeye Los Angeles muri California ko hari ababwirizabutumwa b'amadini ngo basanzwe mu mabare y'abatinganyi. turi nko mu gihe cya Sodomu na Gomora, kuko nicyo cyaha bakoraga i Sodomu na Gomora. ubu ibiriho byose byaba intego zose z'abantu ziraboze. muri Amerika yose ubu byose biraboze, abantu baratingana n'abandi bagabo kuko byaba muri Sodomu na Gomora. urubyiruko ruriho ruricana rwose. icyanditswe ubuhanuzi burimo burasohora. isi y'amadini, itorero n'abahamagariwe gusohoka, turi mu gisekuruza cya nyuma. ese turi mu kihe gisekuruza mwa Pentekote mwe? turi muri Laodikiya nk'uko biriya ibivuga. aba bagore basa nk'abambaye ubusa, ntibakikwiza, kandi mu ruhame bakagendera mu buryo budakwiriye, mu bintu byanduye, ntibagendera mu gutinya Imana. ubu barahigana gusa kubaka amatorero ngo meza kurusha y'abandi. ngo hari abaherezo kubaka urusengero rwaguze miliyoni 16 z'amadolari. ngo hari mu myaka 16 ishize abizera basenyaga mu mayira. ariko bavuga ngo murakize, ntimuzi ko muri abatindi, indushyi n'impumyi, kandi mwambaye ubusa, nta nubwo mubizi. uyu munsi cyanditswe kirasohora imbere y'amaso yanyu. amen, amen. bishaka kuvuga ngo bibe uko. simbivuga ku bwanjye ariko ibi byanditswe kuko birimo birasohora. itorero ryahamagariwe gusohoka riri mu buryo bwa Laodikiya, niko bimeze. uyu munsi baracyacuranga, ndetse n'ubwiza bwo hanze buragaragara, ariko amateraniro arangiye rwose ubwo bwiza bugarukira aho ngaho. twashobora kubona abana b'Imana nyakuri bari mu kwera, badakeneye umuziki kugira ngo bajye mu mwuka, ahubwo buzura koko umwuka w'Imana, bagahindurwa bazima. uyu munsi byose baravuga ko ngo umuntu niba avuga mu ndimi afite umwuka wera. ndabwira ko abavuga mu ndimi nabonye rwose badafite umwuka wera. niba wihakana ijambo ry'Imana rimwe, nta mwuka wera uba ufite, kuko nta kuntu umwuka wera yakwihakana ijambo rye ubwe. murabona hafi aha turabona ko ubwoko bw'Isirayeli bwakiriwe muri Amerika, bafite ihanga ryabo ubwabo n'ingabo zabo ubwabo. nk'uko Yesu yabivugaga, nimubona igiti cy'umutini cyongeye gutoha, muzamenye ko igihe cyegereje. byose byamaze gusohora. hari imitingito hirya no hino, ndetse n'imiyaga ikomeye na za serwakira, ndetse n'impuha z'intambara. icyanditswe nacyo kirasohora imbere yacu. turabona ukuntu isi imeze. amashyirahamwe n'amadini turabona aho bageze, ndetse n'aho ubwoko bugeze. turazi ko mu gihe cyacu icyanditswe kirimo gisohora, ariko ni muri icyo gihe ubwo imbuto y'Imana igomba kugaragazwa.
ce sera une semence surnaturelle. hazaboneka imbuto ndengakamere yuzuye umwuka wera. Iyo imbuto ya cyami, abahungu n'abakobwa b'Imana. Muri iki seguruza nibwo bazagaragazwa nk'abahungu n'abakobwa b'Imana muri gihe turimo, kandi ijambo ririmo rirasohora. Nk'uko Malaki 3, Malaki 4 handitse ko umuhanuzi azaboneka uzagarura imitima y'abana b'Imana ku mitima ya base Dans la puissance d'Élie. mu mbaraga za Eliya. Et je vous dis qu'il aura un message. Ndababwira ko hazabaho ubutumwa Amener le peuple de Dieu buzagarura ubwoko bw'Imana kubugarura ku byanditswe byera. pose la question. Kambabaze Homme à mwa bagabo mwe muri Jeffersonville, était là. mwe mwari muhari Alors qu'en juin, mu kwezi kwa gatandatu mwaka wa 2003 à peu près de ubwo narimo mbatiza alors umuntu en tant que abantu autrefois je magana y'abantu, car nari nyiri umusore ubwo uwo mucyo na kamera yamanukaga, et même la presse ndetse n'ibinyamakuru byabyanditseho propagée jusqu'au Canada. kugera muri Canada. Vous voyez docteur Livet ici. Murabona Dr. Liver ari hano n'abandi bari bahari, Cet article basomye iyo nyandiko ukuntu uwo mucyo wavuye mu ijuru umeze nk'inyenyeri, maze ijwi rirumvikana ngo nk'uko Yohana Mubatiza yoherejwe n'integuza ya mbere yo kuza kwanjye kwa mbere, uko niko uzoherezwa nawe ufite ubutumwa buzateguza kugaruka k'umwami. Mu by'ukuri iyo cyanditswe cyamaze gusohora imbere y'amaso yanyu. Hallelujah, hallelujah. God has Hallelujah. Dieu l'a promis. Imana yarabisezeranije. Qu'est-ce qui s'est passé? Ese byaba habaye iki? Cela est allé dans le monde entier. Ko byageze mu isi hose, Et alors que Dieu avait parlé avec moi ubwo Imana yavuganaga nanjye dans cette colonne de feu, ari mu nkingi y'umuriro, ubwo nari nyiri umwana muto ufite imyaka 7 gusa, murabizi muguzi kuri kwabyo, narabwiwe ngo ntuzanywe itabi, ntuzanywe inzoga, ntuziyanduze mu buryo bwari bwose, kuko numara gukura hari umurimo uzagomba gukora. Ndabwira imbere y'Imana rwose n'ukuri kwambaye ubusa, n'ukuri rwose. Uyu munsi iyo cyanditswe gisohoreye imbere y'amaso yanyu. Murabona ibyo nabwiwe ku bijyanye n'impano yo kurondora ibitekerezo by'abantu, ukuntu nzamenya n'ibihishwe imitima y'abantu. Uyu munsi iki cyanditswe kirasohora imbere yanyu. Amasezerano yose yatanzwe yarahamirijwe, kandi arimo guhamirijwa na ya Mana yatanze isezerano. Murabona iyo nkingi ifoto yayo yarafashwe ku buryo impuguke FBI John Leslie ubwe yagiye kubisuzuma akavuga ko ariyo foto yonyine ku isi yose iriho ikiremwa ndengakamere, ku buryo iyo nkingi y'umuriro yari hamwe na Mose iyobora ubwoko bw'Isirayeli. Ubu ngubu bayimanitse mu nzu ndangamuco nka gihamya. Uyu munsi iyo cyanditswe kirasohoye imbere y'amaso yanyu. Murebe iryo yerekwa nabonye imyaka 3 mbere, ndetse imyaka 5 mbere nabwiwe ko igihe uzabona imbere y'inzu yawe bazacukura bashyira imiyoboro y'amazi, icyo gihe uzahaguruke wimuke ujye Tucson. Umunsi ugeze nyuma y'imyaka 5 nabonye bukeye bwaho saa 4 za mu gitondo ngo umugore wanjye ndabimubwira, marayika w'Uwiteka yamanutse uwo munsi arambwira ati imuka jya Tucson, kubera yuko mu majyaruguru ya Tucson niho amarayika barindwi bazamanuka bagusange, maze umwami azakubwira icyo uzagomba gukora. Hari abantu nka 17 hano bari bahari ubwo byabaga, kugira ngo ibimenyetso 7 bishobore gufungurwa, ndetse n'ubwiru bwose bwo muri Bibiliya kugira ngo busobanurwe, buhishurwe.
Apocalypse 10, verset 7 soit kugira ngo ndetse kugira ngo hamizwe yuko ubuhamya bwose amabanga yose y'Imana ahishurwa. Uyu munsi icyo cyanditswe gisohoye imbere y'amaso yanyu. l'année dernière, Mu mwaka ushize je me tenais au même endroit. nari mpagaze hamwe na Data Wood hari mu gitondo, yaretse umugore we yamuze mu rugo arwaye. Umwami arambwira ati fata ibuye rijugunye hejuru, ati nirigwa hasi uvuge uti uku niko Uwiteka avuze yuko urubanza rugiye kumanuka mu gice cy'iburasirazuba cya Amerika, kandi ko bazabona ukuboko kw'Imana mu masaha akurikiye. Hari beta nka 5 bari hamwe natwe, nubwo twari duhari. Haje umuyaga w'ishuheri ukomeye ku buryo wahanantuye n'amabuye ku misozi, ndetse n'ibiti bicibwa imitwe. Hanyuma ndabwirwa ngo ni urubanza ruje ku nkengero y'inyanja yo mu burengerazuba bwa Amerika. Alaska ubukiye bwaho yarahungabanye. Iterambere iburengerazuba ryatangiriye iburengerazuba, ubu hageze iburasirazuba, ubugeze iburengerazuba, bikomeje iterambere ryasubira iburasirazuba. Ariko umuhanuzi yaravuze ngo zari umunsi uzatari amanywa cyangwa se ijoro, muzajya mu materaniro, ariko ntacyo muzabona ku Mana. Ariko mu cyane mugoroba umucyo uzaboneka. Iki cyanditswe ese ntigisohora imbere y'amaso yanyu. Rya zuba rimwe ryarasiye iburasirazuba, niryo zuba ubu riri kurasira iburengerazuba, ririmo rirarengera iburengerazuba. Kandi uwo mwana w'Imana wihishuye nk'Imana yambaye umuntu ubw'izuba ryarimo rirasa, ni nawe wihishuriye umunsi mu mubiri ubw'izuba ririmo rirenga. Mwana w'Imana yishura mu mubiri w'umuntu. Mugoroba nimugoroba waragaragaye. Uyu munsi icyanditswe kirasohora imbere y'amaso yanyu. Ese turihe? Tumeze gute? Turi mu kihe gihe? Rwose amayerekwa yose nahawe yarasohoye. Hano hari mwene data witwa Dexter, yaraje ansanga ngo ati ari inzozi nziza kurota. Urabonye benta muri hamwe muri ku musozi, ngo mbona umusozi umeze nk'umutemeri, ngo washoboye kureba imbere muri izo nzozi, ngo ushobora kuba ureba imbere y'uwo musozi, ngo hanyuma ngo turawegera, ngo muri uwo musozi w'agasongero ngo harimo inyandiko yandikishijwe irangi rya zahabu. Nuko mbwira mwene data nti reba ibyanditswe, murebe ibyanditswe hano. Hanyuma aravuga ngo nabavanywe hagati yabo, ngo njyanwa iburengerazuba, ngo bigaragara ngomba kujyana itorero ry'umwami mu gutsindishirizwa, mu gukwezwa no mu batsi w'Umwuka Wera. Uko niko Imana iyobora itorero rye, uko byagaragaye, uko abamarayika barindwi bagaragaye. Ndetse ijwi ry'umwami ryarambwiye ngo subira Jeffersonville, kubera ko igihe kigeze kugira ngo ibimenyetso birindwi bihishurwe, ndetse ubwiru bwose bwari bwarahishwe kuva isi yaremwa bushobore guhishurwa, kandi bwarahishuwe mu gihe cyacu. Ndetse n'ibinyamakuru byabyanditseho biravuga biti habonetse umucyo ndengakamere muri Tucson, Arizona. Nk'uko nari nabivuze umwaka mbere bitari byakaba, nafashe ni igicu cyari hejuru cyane ku birometero 42. Mwene data Sosman nanjye twabyiboneye, twari duhari, twarabyiboneye, tubona icyo gicu n'amaso yacu.
byari mu Là-bas, il n'y ijuru avait pas d'humidité. nta bukonje bwari buhari ku buryo hakorwa ibicu ahantu hirengereye nk'aho, ahubwo yari amababa y'amarayika b'Uwiteka. Uyu munsi iyo cyanditswe kirasohoye. Abo bamarayika Ont apparu les sept baragaragaye, maze nyuma yaho gato ibimenyetso birindwi byarafunguwe. Ndabinginze mubirebe neza. Dushaka no kuvuga ku bijyanye n'igihe cyacu. Ese ibyanditswe bivuga iki ku bw'igihe turimo? Oui, je voudrais au moins lire, prendre quelques exemples nshaka avant de terminer. gufata ingero nkeya kugira ngo mbere yo kurangiza. Yesu aravuga ati muri Luka 12:30, Jésus-Christ, la parole elle-même. Yesu Kristo jambo ubwe, Jésus-Christ, la parole elle-même. Yesu Kristo jambo ubwe wambaye umubiri, Quelle parole s'accomplira? yavuze ijambo rizasohora iryo ari ryo ndetse n'ikimenyetso kizagaragara. Il y aura des nations contre des nations. Ati amahanga azahangana n'ayandi, ndetse aravuga ati nk'uko byari mu gihe cya Sodomu na Gomora, uko niko bizaba bimeze ubwo umwana w'umuntu azahishurwa. Ubwo Yesu yari akiri hano ku isi, Désignation de Christ. yari afite amazina atatu nk'umwana: umwana w'umuntu, umwana wa Dawidi, Sur terre, il n'a umwana pas w'Imana. dit. Ariko akiriho ntabwo yigeze avuga yuko yari umwana w'Imana, ahubwo igihe cyose yavugaga kimwe n'abahanuzi, nk'uko Ezekiyeli yiswe nk'umuhanuzi, yiswe umwana w'umuntu. La raison pour laquelle Niyo mpamvu le Seigneur ne disait pas umwami atigeze yitwa umwana w'Imana, ahubwo ijambo igihe cyose riza ku bahanuzi, kandi yari ijambo, le Dieu prophète. yari Imana umuhanuzi, kuko umwuzuro w'umwana wari muri we mu mubiri we, Il était nyamara le Fils de l'homme. yari umwana w'umuntu. Par ces 2000 années, nous le Ariko connaissons muri iyi myaka ya nyuma twe tumuzi mu mwuka, que Fils de Dieu. tumuzi nk'umwana w'Imana. Mu ngoma y'imyaka 10, imyaka 1000 azaba ari ku ngoma ari nk'umwana wa Dawidi. Dans lequel nous Iherezo ry'igisekuruza turimo, Yesu yavuze ko bizasohora ibyo, cela s'était passé à Sodome. nk'uko byabaye i Sodomu na Gomora, C'est que c'était autrefois. nk'uko byari biri muri icyo gihe. Du temps de Noé, il buvait et il Mu gihe mangeait. cya Nowa baryaga, baranywaga, bakarongora, bagashyingira. Hanyuma Du temps de Sodome, no mu gihe cya Sodomu c'était les païens bari abapagani auxquels il s'était révélé avant que le jugement ne sorte. C'est vrai. Vous voyez? Et le monde païen, isi ya gipagani yaratwitswe. Ni nako bimeze uyu munsi. ce sera du feu. N'ubundi isi izarimbwa n'umuriro. Et Jésus avait lu Yesu yasomye ce que nous lisons sur Sodome. ibyo dusoma kuri Sodomu. Nous devons avouer Tugomba kwemera, que kwemeza la situation, ko l'état uko aujourd'hui était tel qu'elle était. uko isi imeze uyu munsi ni kimwe na Sodomu na Gomora. Mu bisanzwe rwose n'itorero naryo rimeze nk'uko ryari rimeze mu gisekuruza cy'itorero cya Lawodikiya. La situation de l'église en ce moment est Itorero telle que cela est ry'uyu différent. munsi rimeze nk'uko risobanurwa mu itorero rya nyuma ayo Lawodikiya. Isi nayo imeze nka Sodomu na Gomora. Ariko se Aburahamu we byabaye bite? We yari yibereye Sur la montagne, ku musozi ategereje ko isezerano risohora. jour après jour, Aburahamu yategerezaga umunsi ku munsi que quelque chose ko hari ikintu de presque impossible s'accomplisse. cyakoreka kandi kidashoboka, Agir en âge. kuko Sara yari akecuye nawe yari ashaje. Ibyo ari byo byose bari bategereje Promesse ko isezerano ry'Imana ribasohoreraho, nous aussi nous attendons bagahabwa umwana w'umuhungu. Natwe turategereje, Ismaël. dutegereje umwana w'umuhungu. Ariko mbere ko umwana w'umuhungu aza, Aburahamu yahawe ikimenyetso. Est-ce que maintenant, Ese ubu ngubu alors que nous sommes ici, mu gihe turi hano duteranye nk'urubyaro rwa Aburahamu, ese dutegereje ko umwana w'umuhungu avuka nko muri Apokalipsi 2? Ubu nabwo noneho ikimenyetso gihawe itorero, ko biri muri Luka 2:3 handitswe yuko mbere y'uko igisekuruza kirangira umwana w'umuntu azishura nk'uko yishuye mbere y'uko Sodomu na Gomora birimbuka. Umwana w'umuntu, nous voulons voir katurebe uko byagenze, ndabinginze. Murabona tout est dans un état sodomique. byose ubu bimeze nko mu gihe cya Sodomu. Il n'y a pas longtemps, ils ont
montré un film mu minsi ishize sur la ville de Sodome. berekanye filime kuri Sodomu na Gomora Au moins, ils ont rwose dit la nibura kuri ibyo bavuze ukuri barabisobanuye kubera ko c'est une soi-disant religion. kuko ni ngirwa dini tubona hose. Il y avait là-bas un homme appelé Lot, hariyo umugabo witwaga Loti neveu d'Abraham. wari umwishwa w'Aburahamu. Et Abraham et son groupe Aburahamu n'abe n'étaient même bo pas ntabwo dans- bari muri Sodomu na hato. Il avait un groupe d'hommes We hari abo bari kumwe bari biyicariye munsi y'ibiti by'imamure, avoir affaire avec eux. ntaho yashaka guhura na Sodomu, yashaka guhurira na Sodomu. We yari gusa ategereje isezerano ry'Imana. Ndabinginze mu byitwarike muri neza, tugiye kurangiza. Aburahamu ari hamwe n'abe batandukanije. Ces hommes sont allés à Sodome, Hari abagabo batatu bamugendereye, babiri muri bo l'évangile. bajya Sodomu kugira ngo bajye kubwiriza na Loti, ariko hari umwe wagumanye n'Aburahamu, C'est unique qui est resté avec Abraham. kandi uwagumanye n'Aburahamu yari Imana ubwayo. Ba bandi babiri bayamurekeje bari abamarayika, nibo bakomeje bajya i Sodomu. Nta bitangaza bakoreyeyo, barabwirije gusa. Vous voyez, Murabona, c'est toujours une église dans le naturel. igihe cyose hahoze igihe cyose itorero ry'umubiri, ndetse hari abanyesodomu bari hamwe na Loti, hakaba hari n'abandi bari hamwe n'Aburahamu. Uyu munsi nanone isi imeze uko byari bimeze muri icyo gihe. Nshaka kubabaza ikibazo kimwe. Abraham Aburahamu avait appelé cet homme qui avait parlé. yise uwo mugabo wavuganye nawe, yamwise Elohimu. Elohimu ni ijambo ryo mu giheburayo rishaka kuvuga L'éternel tout-puissant. Uwiteka, Imana ishobora byose. Elohimu, Imana ubwayo. Il est écrit au commencement. Handitse ko mbere na mbere Imana yaremye. Mu giheburayo baravuga ngo mbere na mbere Elohimu yaremye ijuru n'isi. Et ici de nouveau, Kandi hano nanone il a appelé cet homme Elohim. Aburahamu yise uwo mugabo Elohimu. Kuki yamwise gutyo? Parce que Ni ukubera yuko avait été représenté dans Imana yari yigaragaje yambaye umubiri w'umuntu, yicara n'Aburahamu asangira nawe, ararya aranywa. Imana ubwayo. et il a disparu de ses yeux. Maze igeze aho Mais il lui a donné un signe. iva imbere ye ntinya kuyibona, ariko yamuhaye ikimenyetso Il avait cyari tourné son dos à la kuko tente. Imana yari iteye umugongo ihema. Mbere na mbere Aburahamu yitwaga Aburamu, n'umugore we De sa femme était yitwaga Sarayi. Abraham. Aburahamu bisobanura sekuruza w'amahanga menshi. Mwumve neza rero, kugira ngo musobanukirwe ibyo Pour les heures dans lesquelles nous vivons. ibijyanye n'igihe turimo uyu munsi, ibyo Yesu yavuzeho muri Luka 17:30. Ese intore zo zikwiye kubona iki? Yabwiye Aburahamu ati, Sara umugore wawe ari hehe? Aburahamu ati, ari mu ihema inyuma yawe. Comment est-ce que il savait que son nom était Ese yamenye ate ko izina rye ari Aburahamu Sa femme était Sarah. kandi ko umugore we ari Sara? Abraham. Nuko Aburahamu Où est ta femme Sarah? aramuha ati, Aburahamu umugore we Sara ari he? Moi. Donc c'est Arambwira ati, mon nom personnel. jyewe Moi. jyewe Je reviendrai. nzagaruka Therefore, à cette même magingo époque, aya, j'accomplirai la promesse. umwaka utaha nzasohoza isezerano. Sara umugore wawe azaba afite yarabyaye umwana. Sara ibyumvise ari mu ihema, aribaza ati, se jyewe umukecuru w'urujyo nashobora kugira ibyifuzo n'umugabo wanjye? Et le Seigneur lui-même Umwami ubwe était en train de boire et de arimo arya anywa asangira n'Aburahamu nk'uko undi muntu usanzwe yabikora. il a dit à Abraham, Nuko abwira Aburahamu ati, Imana ubwayo ishyura Aburahamu ibizaba. Iramureba iravuga iti, ese kuki Sara yasetse? il pouvait révéler Yashoboye gusobanura ibitekerezo byari mu mutima wa Sara wari mu ihema. si cette Urabona, semence royale d'Abraham niba iyo mbuto ya cyami y'Aburahamu ikiri hano ku isi, ese ni ikihe kimenyetso yahabwa? Ubwo Petero yazaga kuri we yabwira ati, uri Petero, uri Simoni Petero. alors que Philippe et
ndetse uri simoni kandi so ni yona. N'igihe Filipo yazanaga Natanayeli, yamubona yabwiye Filipo yatera ati ngwino urebe uwo twabonye Yesu Nazareti. Ati se i Nazareti hari cyiza cyavayo? Ariko Yesu abonye Natanayeli amusanga arambwira ati rwose uri Umwisirayeli utagira uburyarya muri wowe. Ati ese unzihe? Arambwira ati mbere yuko Natanayeli aguhamagara uri munsi y'igiti cy'umutini nakubonye. Nuko aramubwira ati mwigisha uri umwana w'Imana, uri umwami w'Isirayeli. Ndetse nawe mugore ku iriba ati mpa amazi yo kunywa. Umugore ati nta busabane buri hagati y'Abayahudi natwe Basamariya. Abwira umugore ati iyo umenya uvugana nawe wakamusabye amazi. Aravuga ati genda ushaka umugabo wawe. Ati nta mugabo mfite. Aravuga ati wavuze ukuri kuko wari ufite abagabo 5 n'ubu ufite si uwawe. Umugore ati mbonye yuko uri umuhanuzi kandi Masiya naza niwe uzatubwira ibyo byose. Wowe se urinde? Aramubwira ati ni jyewe uvugana nawe. Nuko yiruka ajya mu rugo ati nimuze murebe uwo umuntu wambwiye ibyo nakoze byose. Ese ntiyaba ari Masiya? Icyo ni ikimenyetso cyaho Abayuda n'Abasamariya, ariko ntabwo kize gihabwa abapagani kuko tutari twakageze aho guhabwa amasezerano. None twagiriwe ubuntu bwo kumuhindukirira. Ariko ababonye ibyo bamwise Belzebuli, bati asoma ibitekerezo by'abantu akoresha amadayimoni. Yaravuze ati iki cyaha mwebwe muracyobarirwa, ariko umwuka we nagaruka agakora bimwe, ijambo rimwe gusa ry'igitutsi ntabwo muzayabarirwa, yaba ari muri iki gihe no mu gihe kizaza. Nibyo kandi iyo mbuto ya cyami ikomoka kuri Aburahamu, n'uwaje kuri Aburahamu ni ya Mana nanone yadusezeranije ko muri iki gihe ubwo umwana w'umuntu azahishurwa bizaba kimwe n'igihe byari mu gihe cya Sodomu na Gomora. Amina. Mu gihe cya Aburahamu uyu niwo munsi ubwo ibyanditswe birimo bisohora. Murabona itorero rigomba kwizera amasezerano yo muri iki gihe ko arimo gusohora. Nibyo niko bigomba kumera. hari intumwa 3. Hari umwe wagumanye na Aburahamu, ababiri bajya Sodomu na Gomora. Kandi izina rya Aburahamu ryarahinduwe, yitwa ahindurwa Aburahamu. Nta gihe na kimwe itorero ryigeze rigira umukozi w'Imana ufite izina rirangira na Hamu. Nta gihe na kimwe itorero ryagize intumwa nk'izo. Uyu munsi hari 2. Noneho hari umwe izina ye rifite inyugute 6, undi rifite inyugute 7. Grahamu afite inyugute 6 na Branham afite inyugute 7. Aburahamu nawe yafite inyugute 7. Ese hari umuntu ku isi wigeze abwiriza ukwihana ibyaha kimwe na Billy Graham? Nta muntu wigeze abwiriza ukwihana ibyaha nkawe. Ni umugabo rwose w'icyamamare uzwi kose ku isi. Uyu niwe urimo ahamagarira abantu gusohoka muri Sodomu na Gomora. Ndetse n'abapantekote nabo bafite indi ntumwa yabo ni Oral Roberts. Ariko se ku ruhande rw'intore zo zikwiye guhabwa iki? Bashiki banjye bene data, umucyo wa nimugoroba ugomba kuboneka. N'uyu munsi rero iki cyanditswe kirimo kirasohora. Uyu munsi amasezerano y'Imana arimo arasohora. Tuzi ko ari ukuri. Muri uyu mugoroba ari hano kuko yahoze mu gihe cya kera, ko nabivuze mu mwanya. Niba ubwirije ubutumwa bwiza aryo jambo ry'ukuri, Imana igomba kuza ikarihamiriza
le même Dieu ya mana qui a dit la imwe parole, yanditse ijambo ry'imana, ya mana yatanze isezerano, que le Dieu du ciel iyo mana yo mu ijuru apparaît parmi nous. igomba igaragare hagati yacu, ihamirize ko ikiri imana. Tel que Élie nk'uko Eliya est monté sur la montagne yazamutse ku musozi, et Élisée l'observait Elize ariho amureba et il a dit je veux amukorera, double aravuga ati nshaka guhabwa option de ton esprit. umwuka inshuro ebyiri. Elisa igihe yafataga ikoti yaravuga ati ese imana ya Eliya iri hehe? Hanyuma imbaraga za Eliya zari kuri Elisa. Ya mana imwe yabwirije ubwo butumwa, uwo mwana w'umuntu umwe Yesu Kristo ari hano hagati yacu, kandi ari kwa kundi kuko yari mu gihe cye. Ese murabyizera? Pose la question. Ndabaza. Je ne suis pas le fils de l'homme, le fils de Dieu. Mais il est lui-même. ntabwo Je ne suis nta- qu'un nta- homme. ntabwo jyewe ndi umwana w'umuntu, jyewe ndi igikoresho gusa, ariko we ari hano. Mwebwe muri hano simbazi. Dieu nous a accordé sa grâce. Imana ishobora kubiduha ku bw'ubuntu bwayo. Kadusenge. Nous ne donnons pas de carte de prière. Ntabwo dutanga amakarita yo gusengerwa uyu munsi, ariko mwebwe Vous savez tous que je ne vous connais muzi pas. mwese ko ntabazi, ntabwo tuziranye. Vous ici à Tête-en-Ville, Mwebwe vous connaissez abageze personne. Sunville muranzi, yego. Je ne veux pas appeler qui que ce Nta soit muntu qui n'umwe est nahamagara wo muri connaît. itorero rya Sunville kubera ko mwese mbazi. Katurebe Si Dieu va encore manifester qu'il niba est le même. Imana iri bugaragaze ko ikiri ya yindi, nk'uko yabikoze kuri wa mugore La ku femme iriba, avec celle qui perdait du sang. nangwa se nk'uwo mugore warimo arwaye indwara yo ku maraso, wavuze ati ninkora gusa ku nshundura z'umwenda we ndakira. Yari afite kwizera, yavuze mu kanwa ke yizeza umutima we, yari afite umutima umenetse, Et il a guéri les cœurs. maze kandi igihe cyose yakijije imitima imenetse ndetse n'abarwayi. Yabwiye ngo ati ninde wankozeho? Il n'a pas seulement dit cela pour dire Ntabwo yabivuze gusa yikinira, kwari ukuri ni uko yamukozeho. Aravuga yabana ati ninde unkozeho? Et ensuite, il a trouvé cette petite femme Hanyuma abona uwo mugore, aramubwira ati que sa perte de sang a ati cessé. indwara yo kuva amaraso yakize. Uwo ni Yesu ejo hashize. Voyez cela? Ibyo murabyizera? Bizera ko akiri wa wundi uyu munsi? Je ne te connais pas, Ntabwo nkuzi, mais tu as maintenant des douleurs ariko dans ton côté. urwaye indwara, urabara mu rubavu, wicaye aho ngaho murasenga. Ntabwo niba tutaziranye bihamirize, haguruka. Ntabwo nkuzi uyu mugabo ku iherezo. Tu as aussi Nawe il y a quelque chose qui n'est pas en ordre. hari avec ton ikintu cou. ufite ikibazo mu ijosi, Tu as donné des promesses. nawe murasenga umuvugabutumwa, Ouais, frère. kandi Imana yatanze amasezerano igomba guhamiriza. Tu peux repartir à la maison. Tu es guéri. Ushobora kwitahira urakize. Tes problèmes de cou et de gorge. Indwara yo mu ijosi no mu muhogo ntabwo izakubaza ukundi. Ese yakoze kuri nde? Ici, il y a un homme là-bas qui est assis. Ndabona undi mugabo wicaye hariya nawe ararwaye, Il a une tumeur dans afite son poumon gauche. ikibyimba mu bihaha, mu gihaha cy'ibumoso. Ntabwo ari uwa hano. Tu as travaillé dans une usine de charbon. Wakoze mu ruganda rw'amakara, sibyo? Zamukigaza niba ari ukuri. La tumeur est dans ton Icyo poumon gauche. kibyimba kiri mu gihaha cy'iburyo, ugomba kubagwa. Ntabwo uri uwa hano, uvuye hanze y'umudugudu, uvuye Chechnya. Urizera ko Imana igukiza, witahire, Imana iragukijije. Yesu Kristo yagukijije, yavuze n'izina rye. Ndabinginze baze uwo mugabo, ntabwo nigeze mubona yo bwa mbere, ariko uyu munsi iyo cyanditswe kirasohoye. Uriya mugore wicaye hariya inyuma, kimwe na Sara wicaye inyuma yanjye, kimwe na Sara, arasengera umukobwa we. Umukobwa ntari hano, yamaze kugenda, Elle est en voyage. ari mu rugendo. Mais ta fille, Ariko umukobwa wawe exactement, à ce que avec la fille de cette femme qui était venue au Seigneur. arwaye indwara ya wa mugore wari ufite umwana wari ufite amadayimoni, uvuye mu majyaruguru ya Carolina. Umugore wawe wataha, Si tu crois, niba wizeye urasanga umukobwa wawe yamaze gukira. en ce
uyu munsi iki cyanditswe kirasohoye. ibimenyetso by'i Sodomu Ici est la semence royale. birimo biragaragara. hano hari imbuto ya cyami. Les Écritures s'accomplissent devant vos yeux. niyo mpamvu imana yamiriza ibyanditswe imbere yanyu. mubyizere, mubyakire, muhaguruke mwese, buri muntu mwese mu kirwara zanyu, mwese muri hano, mwese muhaguruke, mwese ndabinginze, mwabimuga mwe muhaguruke mwese, ndabinginze muhaguruke. uyu munsi Écoutez-vous, amis, mwumve nshuti, il a lu les Écritures yasomye ibyanditse, et il a redonné le rouleau. arangije asubiza umutambyi umuzingo w'igitabo, amaso y'ubwoko bayamuhanze, Il a dit, yabari aho abwira ati uyu munsi ibyanditswe maze kumva gisohoye imbere yanyu. nanjye nasomye ibyanditswe et je vous prouve, kandi ndabahamiriza ko turi mu gihe cya nyuma cy'imperuka. comme la dernière génération. nitwe gisekuruza cya nyuma. yesu kirisito agomba kugaruka. uyu munsi rero icyanditswe gisohoye imbere y'amaso yanyu. Ici à Tucson, hano ou Tucson, en Arizona, muri Arizona na New York, vous qui m'entendez mwese abanyumva, par les appareils dans tout le pays, aujourd'hui cette écriture est accomplie. uyu munsi mumenye ko icyanditswe gisohoye. twagombye kwishima no kunezerwa Le repas de notre proche, kuko le repas de notre proche, ubukwe bwa Noheli buregereje, kuko umugeni amaze kwitegura. mwebwe mukunda muze mumusange.